amutera kick arakira barakurikira nawe tayari bezabit agesanga anyuriye hehe anyuriye umva bare yahagaze reba muri rimwe o'clock ati 56 tukaze kuvuga ngo ni hehe ibu maso tayari ibu maso umugabo arikaraga arikaraga iyi anyuze hehe anyuze ngara location irafunze tayari ntabwo ari kubona aho ari cyangwa se iyi Gapachira vava vuba Tayari gapachira vava vava kagabo Uyafanyo Gapachira Uyachene kode Achene kode Awana anga ichi wampash Hanya Uishano sha Uraga ha Tayari Go Turare Pasha Go Turare Pisa tini Yela Uyuguchi Niye Tumuzi Ha David David Beru Amasina nyakuri David Beru Yashenga enoki araka hey taka ukamba igikomo easy biratanga you still like this trick nyana byasana ngo araga tego umva nyuma ndugira mu metro 150 rap tayari nabwo byaharanga nabwo byaranga metro 150 bisana ngo harimo igisasu bibi igisasu yewe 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 Bosare banya kwa mo. Ino chushara. Ino kare mubyago. Tayari. Ino kare mubyago. Kubaje kumutera. Niyo ni mubyago. Niyo ni mubyago. Tayari. Yawe nyundo. Nyundo. Yawe. Yawe. Fata. Kunyundo. Kunyundo. Utere nyundo. Fata. Yawe. Nugwa dani nyundo. Yawe. Filipe. Mnata. Yawe. Naka. Bago bahuye. Bahuye. Nagutera. Foraza, nagu pot, nagu tera, foraza, foraza, damo tolu sumani wene, jai, inyuna, inyuna, ae, ae, viva, na, gura gura, na, gura gura, achara riche, ya kriche, tayari kumabati, kumabati, tewa ya kaka ni kia nyuma, moga wabati, afte bijanari, tayari, yewe, na, Moment. The fans are receiving. Mumbe camera. Eji sasu gani. Tayari. Bomba. Arangi shi. Arere chila. Tayawa jia ukega ukana chila shao. Kame jia kuru kwa na. Tuka zimuliza. Break mission. Afata bike. Moto. Yawa. Araifata. Tayara arere chila. Kwaone araitukwai. Kame musana na chena ya kwaone. Murijango wa raufit. Vila jena mita wala zawore. Katurore. Tayari. Arere chila. Ngana moto wa jila ina ikwaone. Wamas na wala ikodeje tu tayara bagabo barakurikirana turore turore by sandwich aya boss the last code cyangwa se code ya nyuma niyo tureba code ya nyuma irakenewe aha kandi umugabo ntabwo yemere kurenga muri 155 arahita turore umugabo barakurikira arakurikira arakurikira turore hehe tayari filipina hawe Naise kwade ya nyumu Kwa wakana incha umodoka Incha umodoka Afti kwangu enoki Enoki wanza mngi chumuri jangu Aramanga shwa Turole Enoki na akwale na Company ya Mburi wese kuna company mburi film Wese mburi company Company ya bae company Yeho Company ya bae company Company Kumbe Mere Mwaka wanyula munti Tayari Harimo igisasu yambaye igikoma kirimo igisasu turore tayari koga yasanga abandi bagiye tare mu mihanda rwagati iyo bari urabona imihanda tayari imbere imihanda umeze nabi wanyiritse my friend aba barerekera abarekera ntibashake angirike uyajya yakurikiye ntabwo ncika kuri bike mbere hangiritse ngaho tayari barabwiye banga kumva Tayari, afanyo Yose wana lewana Toto wano Big man
ntago natekereza gutyo nawe twake twabanze kandi bahita mufite uri kwikora wishimisha ariko mu by'ukuri ntabwo ubuzima bwawe bwa kabo ujya muri kodi abantu bajya kuba bacekera buriya mugabo biba ikigomeke biba ikigomeke urashaka source code ok ngwino uyifate ukeneye source code niba ikeneye source code nayibona cyangwa kugenda nk'umupfusha tegera kujya ujyanyigwe napfa umugabo arayimwimye fata moto aramanuka ku musozi wareba tayari arayishyira arasije kujya mu kirere uyu narakurikira ntabwo nabyemera kode ntizishaka zatabara umugore n'umwana arayifata iya mbere tayari umugabo motera mumanukana nawe arerekera kugura igikoma tayari cyo kiraturika yarenze amacyishyura 50 tayari ndamanuka we cyayi barabatse aramanuka ku musozi arifata cyayi arifashe primeiro digital jazzens agiye kwa mugenzi yabafashe yakazanye source of code yarayizanye ariko enoki yaramarutse yabwa mugenzi wituma abantu babacakara uriya mugabo miki dore mugenzi yanze kubyumva arimo ashaka gutabara umuryango we buriya muri iyi si ubabaye niwe ubanduruye reza agomba gukura akishyira tayari mugenzi mugabo babonye sinyare yaho kode iri umwe yifashe ko hejuru undi ari hasi urebye neza uretse kurebe neza niba ubona kariya kantu k'icyatsi bibiri kuvuga ngo umwe ari hejuru undi ari hasi tayari uko bigaragara ubanza umusore wacu atapfuye bambi navuga enoke yasimbuza avuga ati nta kode ngo uhaye aho kwigwa napfa dabara kubeshya nimira uyarebye rimo arikanga rimo na muzehezia bashaka gutabara isi undi nawe arimo arashyiramo abantu microchip kugira ngo ayobore intekerezo zabo ngo ntibazongere kurwara ngo niwo mushingazanye mike araha arimo arabaza umugore wande uriya musore wacu bambe wa shayu na bose kuri data twabuze ubwonko bwa ntuza bwa kiyawe yanawe kuba yabusoma imashini za bwanze ubwoko mbega ararenze arakomeye cyangwa umugore arakomeye ntabwo bamushobora baramusoma intekerezo byanze bumva bamushyiramo sisitemu fureshi uyu mugwa umugore w'umunyamakuru na rero yatunganyije inama wa shayu yo kuba bagira icyo bavuga umva mwigisha icyo ukora se tayari ngo amwigishe icyo akora ibaze nawe ese aramubwira iki turorere kandi akagabo ni agahanga gusa mwitonde filime ntabwo iraba ntanubwira arwana nirwana ndababwira ntabwiraba nawe urabibona ko yarwanya jiyu ndashya kuba nakubona jiyu yajyanga ku ruhande yazanye n'umwana mukobwa mukobwa yitwa ye byonyine uko wumva ngo ye ati isi yarahindutse cyane ndetse mu maso yawe zasanga mugenzi ntabwo ari umukobwa atangiye kuba yakwibuka kera ntibyigeze kubaho ibyo nkeneye kubona biriya birangira oke n'abandi bameze nkawe bava munsi yawe gusa ndabanga bose yanga enoke n'abandi basa nabo vuba tugende rero ati uzane ibihe byose umutima wanjye urimo uraca mu bikomeye murakontura amarangamutima yanjye ni akaribo bugenzi ko nkagenda bagize gutya mugwaho bugenzi arasize umusore yanga gukorana nawe kumva umukobwa mwibuke bose yamenye ko umukobwa ngo apanze inama na shayu bose yoroshye abasore be kumva ari yasaga yari mu maso iyi umusore nawe yaje yamenye ibintu bitoroshye nayivanga imodoka ayivanga tayari akaraga mu modoka arerekera kuri kasha barakurikira karabaye mama we karabaye yeho turore yarerekeye kugenda kwe nakubwira ngo icyari mutuzo cy'iyana nyakwajya kwe cyo bita impanuka hano bareba bose areba siri kwentegere mu muhanda barakwetegwa ringa icyo ni icyongereza barakwetegwa ringa ese kubera icyo wagarutse
Eu não vou chino. Não acaba de variar. Agora vai variar. Ah, vai variar. Se não está em um variar, já não tem um dinde. Quando agora vai variar no, anga tu não vou chino. Por isso é porque vai o que é enoque. E o meu jango aí. Já não sou meu jango anjo. Não vai tu nem o que é enoque. Simbia. Simbia. Izunguru sinzita yo dusana dufite inkuru zimwe yenzu wanza ngo afite inkuru imwe ni uyu musore yakurikiye Enoke kwera umuryango we yaka 18 yihise yoye no kugura byagenze yakomeje kumbiga yarashe umuryango we mama wanje yararashwe ntabwo nzijya nibagirwa iyo sene yabaye Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de Bosse Miki, Gakwaya, Ultimate Code, no to Reva. Jamba said, that's good. As if the machine is us, I am a machine, evil cigar. I don't machine hunger. Give this one. E machine in the yand. You can't have 100 money. Look what I'm living. Louis. Yaruis. Louis in all money. I don't know. A machine one more, Mr. Mo, let's not go over here. Basha kontrol aban bose miki nakene kontrol abantu haya basturole kubanga muzehe shia umeze neza sana oshia shia shuyu yatse kode noke naje dusigaranye kandi shia shu shia yu namuka ayijanye kwa miki biragenda nabi turore barakwereka nga muri mu majep yumushinu Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso.
security yao umva rwose urano mwakomeye cyane aroje cyoza tumutekano ibintu byose twayozaho ijisho kumbe bacanga ku Rwanda na ari umutekano majepfo muri security yard turore barakwereka abari na ungabo barakora cyane gatanu ku kandi turore anya kwamo uwisi kasa nao yadufashe kwinjira turimo tura kontrola ibintu byaho gusa nabo ndi bufasha tugifite sasa bakere gukora operation yabo vuba uko bigaraga nyine ubwo uwisi yapfuye niba nabo ndi bufasha wagifite ariko mugenzi yayishyizemo code zabo na kwamo ese dukwiriye should we byonyine dukwiriye bakwiriye iki byakanye tugomba kugenda uko ibintu bimeze tuzasaba kwerekanga ku Rwanda ukobwa nawe yafashe kano ubuntu bujyanye na tekinoloji afata igipesi kirimo kamera nabo tugashyiraho intuzi tayari ibintu byose pora pora gake gake kandi yinjiye umukobwa asigara hanze ye barakwerekamo indani imbere imbere turore filime yatangiye na mikinari barimo barakina urusimbi hano yajenyu batanya ngo arahanga sasa aga muri restora bo bari gukina harimo bamaneko bakora muri za security bose baje aha ngaha bari kuneka umusore afite ultimate code cyangwa se umugenzi afite source of code yaje guhura nandi umwenyemo kekirekire tutabona na musore umeze ute deni vare ni heza kurushano niba umuntu wa mbere nabona ufite amahirwe avuye muri deni vare ari muzima navuye yo kubwa impamvu imwe yonyine giyayu ndagushimira kubera ko ufite source of code ikintu cyonyine cyo nzi wacimwe utacimwe urabyumvuye afanye akabunda ikintu kimwe utabyemera ntabwo ibi ngibi kureba barambwira afite imbunda ntugakoreshe imbunda wa mushenje tayari bakoramo n'abakoramo nyamara mugenzi bashaka gutabara isi we ntabwo abyumva we ntabwo abyumva ayo karabatse kandi icyuma nta mikino agira dore abasuka oh my god ibi ni ibiki biri mu bushinwa furatse nsore yaje ushayu agezana bamuzi ushayu bamuzi eh turore yije wala wache dorewe baramuhaye bavuga ngo wakererewe twashanga muri x ye terminal x da terminal igihe kigisa igihe cyo guturitsa time to bomb ntabwo azigira agaruka mu gihe tayari ntabwo azigira agaruka kubera iki kumbe ahangaha ku Rwanda uyu rero bamufunze aje kano kagabo ushatu urakazi muri filime nyinshi tukazi nabi kumwe wumva ngo ba sikoti ba jingu ba doniyo kano kagabo ni kabi cyane niba kitwa kandi avanayo kuruko banagiye kumuponsa bamuteye ibinyururu kanguka nakwaka tatawe waruziko bagaba n'abagoya musurebe n'abuzuru peka ubugabo bw'umukomeye urebe kumwe mubije ara kubaza ngo urambwira cyangwa ngo ngire urebe sinakwaka tatawe Ahoji ifite amatsiko umubano ufitanye na shi yawe ni wuwe bineye bamufashe ndama ze nani nkeneye unoza iri hehe source of code iri hehe source of code iri hehe shayu fada tinze urayima cyangwa wakererwa nandi urayitanga abagabo bashaka gutabara isi umiki nawe ashaka kuyiririmbura turore bazana ibyuma amabatari bamucaging barasamu nubwo bamutera umurino ashaka gutabara umuryango we nta kindi nyamara mugenzi nta kintu ashaka ashaka gutabara umuryango we akana n'umugore we umugore bamuteye mu microchip ntabwo abize umugabo nyamara mugenzi arimo ararwana buriya uko bigaragara umwana we nyine umugore ashaka kuba bamukontorora gusa nubwo byanze turore murekera kumubabaza
Melhor.